Abamamyi bahengeraga imyaka yeze bakigaba mu baturage bakabagurira imyaka yabo ndetse rimwe na rimwe bakabahenda ibyo bita kububikaho urusyo. Abahinzi bamara kumarira imyaka yabo ku masoko bagahura n'ikibazo cy'ibura ry'ibiribwa ndetse ntibabone icyababera ingwate mu bigo by'imari ngo biteze imbere. Abo mu murenge wa Ngoma mu karere ka Nyaruguru bashobora kuzasezerera burundu ubwo buryo bwo kugurisha imyaka yabo nabi. Mukashyaka Isabelle na Twagirayezu Augustin ni abahinzi bo mu murenge wa Ngoma bari mu makoperative anyuranye, bavuga ko ubu buhunikiro buzi igihe kuko buzajya bubafasha kubika neza umusaruro bazigamira ibihe bibi ariko ukanababera ingwate mu bigo by'imari. Tukajya guteza imyaka tukayotsa turanye n'abarundi bayishoraga yeze, ariko ubu ngubu bagiye kujya baza bayihunike hano mu gihe kibi bajye baza bayitware noneho bagiye kurya bagenda guhinga ku gihe cy'ihinga. Ushobora gufata umuntu ashobora gushyira umusaruro we hano noneho koperative ikaba yamwemararira yamuhagararira akajya kuguza amafaranga muri banki. Koperative ikaba yaba umwishingizi. Iki kigega gifite ubushobozi bwo guhunika toni 200 z'imyaka cyubatswe ku bufatanye bw'akarere ka Nyaruguru n'umuryango ushinzwe iterambere ry'ibikomoka ku buhinzi byongererwa agaciro IPFG. Abahinzi 943 bibumbiye mu makoperative atatu bazahunika muri icyo kigega ibinyamisogwe n'ibinyampeke binyuranye beza birimo soya, ibishyimbo n'ibigori, kandi babe babyifashisha nk'ingwate mu bigo by'imari bahabwe inguzanyo zo kwiteza imbere ibyo bita warantaje. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru buvuga ko nyuma yo kurwanya ubukene muri ako karere ubu ngubu kigezweho ni ukubashakira uko babika neza ibyo bejeje. Hakaba hateganyijwe ko nibuze muri buri kagari hazubakwa ubuhunikiro bw'imyaka nk'uko Habitegeko François umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru abisobanura. Buri kagari ko mu karere ka Nyaruguru kazagira ubuhunikiro bw'imyaka yabo, kuko usibye n'ibyo baba bategereje guhunika bijyanwa ku isoko n'imbuto ibikwa neza icyo gihe imbuto bazakoresha mu zindi sezo, ariko nanone n'umuntu akaba ya n'ibyo kurya ya kwizigamira mu by'ukuri ya bihunika muri ubwo buhunikiro kugira ngo azabikoreshe neza mu gihe navuga cy'amapfa. Uretse kumurikira abaturage ikigega cyo guhunikamo imyaka, muri uwo murenge wa Ngoma hanabayeho umuhango wo gusezeranya imiryango isaga 50 yabanaga ku buryo butemewe n'amategeko bihurirana no kugabirana inka no guha abana amata muri gahunda yo kurwanya imirire mibi mu bana. Mu rwego rw'imiyoborere myiza hanatashywe igikombe cyegukanywe n'umurenge wa Ngoma mu mupira w'amaguru kiswe umurenge Kagame Cup. John Bicampaka, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Nyaruguru.